bana banje bageni bahire bahaye impano y'inka 50. Uyu muryango twungutse mu isambi yagiri hariya hepfo hafi y'igishanga. Mwebwe se mutanze iki? Umva njye mbahaye inzu y'asima y'umwimerere nyarwanda ikorerwa mu Rwanda, ikorewe Abanyarwanda. Yego, irimo amoko abiri. Uri umufuka w'ubururu yitwa simerwa 32 n'ibice 5, ikoreshwa mu bwubatsi busanzwe mu gutera amatafari no gusiga ibikuta. Hanyuma rero iyi ngiyo mu mufuka w'umutuku yitwa simerwa 42 n'ibice 5, igakoreshwa babumba amapave, babumba amatafari, broke sima, kubaka ibiraro bikomeye. Hey, iyi iraramba, irakomeye kandi irize. Injira mu irushanwa, gura, ubaka, tsinda, ukanda akanyenyeri 7 5 0. Buri gihe uguze imifuka 5 ya sima ya simerwa cyangwa irenze, ukurikiza amabwiriza. Niba ufite iduka ukaba wifuza kwiyandikisha muri promosiyo ya gura ubaka tsinda, nawe kanda 7 5 0 kuri telefone yawe, ubundi ukurikiza amabwiriza. Iyi promosiyo izageza tariki 4 Ukuboza. Abatsinze buri cyumweru bazatangazwa kuri televiziyo y'u Rwanda mu makuru ya 2 PM. Aba mbere bazatoranywa tariki ya 25 Nzeri, isaha 1 z'umugoroba. Irushanwa rizakomeza mu gihe cy'ibyumweru 12. Ntuzacikwe n'amafaranga, ibikoresho by'ubwubatsi n'amayinite menshi ya telefone byo gutsindira buri cyumweru. Hey, wenda twajya tumenya gutanga impano nyazo.